icyonze ku wa mbere ntabwo tuzajya mu rukiko kuburana. Yego. Ariko ntabwo navugaga ngo turiyongera kuza mu gace karimo n'abahekera. Iryo jambo ni ijambo ribi cyane. Nanone icyo niba ugikuramo ukuremo na kiriya kimwe mu busambanyi bwo muri ADEPR. Aha. Donc ni ukuvuga ngo ayo makuru agomba kugenda yiduka, ariko ukuntu abantu twagaragaza agakiza, kuko tuzuru mu kanya ndaza kuvuga ngo ubugambanyi bwo muri ADEPR. Twongeye kubasuhuza n'inshuti bakunzi ba Divine Family TV. Twagarutse muri kumwe n'inshuti yanyu hano mu Divine Family TV ya DJ Delton. Hanyuma mu minsi iri buze kuza ndaza kubatumirira abantu benshi cyane, kuko bamwe twamaze kugirana convention cyangwa se twamaze kugirana ibiganiro. Rero nongera kubwira wowe udukurikiye ngo kora subscribe, like and share. Hano no mu Divine Family Studio ni igiki tubabyukaniye uyu munsi, cyangwa se ni igiki tubazaniye nyuma yuko mwabashije kumva ibintu tugenda tunyomoza ibinyoma biba bigenda bitangwa, abahamagara abandi bababwira ngo ibyemezo byafashwe n'ibi ngibi. No, ibyemezo umuntu azakubwira kuri telefone yawe ntuzayifate nk'ukuri, ahubwo uzafate ukuri n'ibintu byashyizwe hano ku mukutu wa Divine Family TV, kubera ko ni ibintu birebwa n'abantu bose. Ntabwo dushobora kwijijisha. Nubona hari ukoze commentaire akavuga ngo aho ngaho murabeshye, uzamenye yuko Divine Family TV tutahageze. Cyangwa uzasanga rimwe na rimwe mu biganiro tugenda tuvugana tubahereza amakuru afite fact, kuko ahantu hose twigereramo. Nyuma y'iki kiganiro ndaza kukubwira ngo ngiye kubasha guhamagara inzego za polisi, abashinzwe umutekano mu karere ka Mubende, aho ngaho mu cyaro twama twumva imivuyo y'abakristo b'itorero ADEPR. Hanyuma rero muri iki gitondo nagira ngo mbanze ngusuhuze nkubwira ngo kora subscribe. We niba utarakora subscribe, kora subscribe aho ngaho hatukura hinduke umukara mbere yo kugira ngo udukurikirane. Hanyuma nurangiza ukore hari akukazogera. Iyo hakanze akukazogera direct, no kuvuga ngo amakuru uhita ucunga ubona uzogera butatu bukurikiranye, ugakanda kuko hejuru kariho utuntu tw'utugofero. Ako ngako niko kazajya kagufasha kwakira inkuru zacu uko tuzishyizeho. Nk'iyi ngiyi ndahitanyishyiraho, nkimara kuyishyiraho ntabwo uzarindira ko baguhereza share, ahubwo uhita ubona amakuru byihuse, kuko igusanga inbox yawe cyangwa se igusanga kuri telefone nk'uko message zisanzwe ziza. Uyu munsi rero byabaye ngombwa yuko duhura n'ibintu byinshi cyane. Hanyuma ibyo twahuye nabyo niyo mpamvu ngarutse hano mu Divine Family Studio. Twagiye twakira abantu bavuga abandi bavuga, noneho tubura icyo dufata n'icyo tureka. Niyo mpamvu muri iki gitondo nshaka noneho gukora live ngaha kuri telefone, hanyuma nkabahamagarira abantu tukabasha kuvugana live, apana noneho bya bindi byo guca hirya no hino. Reka nze twumve uyu nguyu ari kuri telefone. Ndumviriho. Uyoboye paruwasi kuki? Kabasakende muri Kibare. Kabasakende muri Kibare. Mufite icyo kibazo? Mwana PCI Rwanda. Yese bo. Nitewe ikibaga bavuye mu karere ka Kagati. Yego. Rero barambiye ko twagiteza tubaha amakuru y'ifite. Yego. Ariko ko yaguhamagara yuko mu gihugu kuri Kamuhanda.
yego naringiye ikibazo gifite kureba gisa na RBC bwa report y'igiterane Rwandamuzira ari gutegura muri paruwasi yanjye. yego Cyo kuza kwanza abakozi nyine n'abapasiteri bari gushyiraho nyine batsinda mu itorero. Rero twari dushaka kuba ayo makuru ngo mujye mumenya intambara dufite. bivuga ngo mwagihagaritse icyo ngicyo ntabwo twagihagarika ngo bikunde ariko dufite yatubwiye ko atagomba kuza gukorera iwacu niba bafite ibiterane aho bamwemera ariho bajya urukiko rutarafata imyanzuro batagomba kuza mu nsengero kugira ibyo baza gukora keretse aho bafite. Ndetse nyine ko nta yindi baruwa yindi baduhaye ariko baduhaye nomero ngo baramuka bashatse guforosa ngo baze tuzabahamagara. ntimubyumvise ni ukuvuga ngo ikibazo kiri ahangaha muri ADEPR nk'uko muri mucyumva murumva ko ntabwo ari ibintu byoroshye hari undi nawe wari uriho umbipa reka mushyire aho parire tubashe kuvugana hanyuma twumve nawe twumve ni igiki kibazo bafite. Good. Dukwiye kuguha amakuru yacu, amakuru mashya dufite. Yego. Kandi y'iterabwoba rikomeye cyane. Muri Kibare. Adakumira. Ejo hari umupasiteri waje. Azana tike ugafata umudiyakoni ngajya kumwereka urugo rw'umushumba uyobora Agakumiro. Yego. Ndamwereke n'iwanjye. Yego. Baragenda bagezeyo kuri uwo Agakumiro umudiyakoni ati nangaha umushumba yanga gusimbazirwa avanga ngo ntashaka ko bamubona. Ugahita amubwira ngo naze kumwereka n'iwanjye. Yego. Umudiyakoni rero abonye uburyo yanze ko yabihishe kandi ashaka kumenya mu rugo. Agira amakenga yo kumuzana iwanjye ngo ava kuri pica ariruka aramwishe. Umugabo rero yakoze ibishoboka aza gushakisha iwanjye aho ntawe. Yego. Ubwo rero nyine ngo aza kubwira abantu ko ngo bafite urutonde rw'abantu bagomba gufatwa. Yego. Ubwo ngo bakajyanwa mu Rwanda kuko ngo ari abahekera n'ibindi byose nyine bya bindi byabo bafite ayoboye. Uwo mupasiteri niba utaduhisha izina bakubwiye ko ari inde? Yitwa Mujuni Jackson. Muki? Mujuni Jackson. Uriya Mujuni Jackson nabonye wasinye kuri cya gipapuro. None kugenda ku ngo zacu kugira ngo amenye aho dutanga zaza n'abantu bo kudufata. Ubwo rero ayo makuru tuba tuyabaha kugira ngo mumenye ingamba dufite mu cyaro hano kandi n'ibyo binyoma bari kubikwirakwiza mu buyobozi badusiga ibyo byaha bitariho. Muhumure ayo makuru natwe tuyageza aho agomba kugera. Kandi birukanse ubwo nyine bari kuririmba ngo batsinze ngo bateje ibibazo intambwe turababwira ngo ko mwatsinze ko imyanzuro y'iwanjye itarasomwa mwatuje. Bihorere buriya hari igihe umuntu arakaza Imana n'impuhwe cyangwa se imiyaga ari kubashyiramo ikayikuramo. Ubwo se ko bariho babyina bataratsinda nk'ubwo ngubwo urubanza rusomwe bagatsindwa koko urumva mwebwe mwababyinishaho iki ni tingatinga n'iki hejuru y'ibyo bintu byose by'ibikorebero baba bariho bagenda bakora. Mbere turabona bakoze ibintu bipfuye bakoze amanama bazise izandiko zipfuye bari kwandika abantu ngo nabo bazajyana mu Rwanda ngo nabahekera ngo ni ibiki muri make uri kubona ukwibaza ibyabaye bikakuyobera ariko bitera ubwoba bamwe ntibari kurara mu rugo. Numvishije Rwandamuzira mbwira ngo hari lisiti y'abantu 130 ngo 130 ngo basinye ku bipapuro sinzi ngo ibipapuro ngo mwasinyeho mwandikira u Rwanda. Ntabwo ari ku Rwanda bararuzi. U Rwanda baba bavuga bandikiye perezida w'u Rwanda, bandikiye minisitiri w'ububanyi n'amahanga, bandikiye minisitiri w'ingabo. Ninde bandikiye ku buryo
bahita bashobora kubafata bakabashyiraho imisango. None se mu Rwanda nta miryango mufiteyo? oya nta n'impapuro twandika impapuro kuko n'uwo yari akeneye ko kumenya amakuru yo mu itorero n'ikibazo kirimo. Numvishije nabyo bimbwira ngo hari roya ngo wanyu donc icyo kibazo nakibajije Rwanyamuzira ndamubaza roya subu ADPR bibaye ngombwa ko bavuga bati imitungo yacu turayivana muri iki gihugu cy'Ubugande mwayifatira. Hanyuma se roya bibaye ngombwa ko asaba ko ADPR itanga urwandiko rumwemerera kuburana imitungo ya ADPR, wowe Rwanyamuzira uri iki ku buryo ushobora kuvuga ngo uhakanye iyo nyandiko iri butangwe na ADPR? So mwebwe nimugire ubwoba, ibintu by'iterabwoba bijya biba bibi iyo nta tangazamakuru byagiyemo, ariko biri mu itangazamakuru byanze bikunze na ya magambo amwe aba ariho avugwa ngo hari Abanyarwanda ngo bari mu Bugande bahohoterwa. Ubu kuri ni ukuvuga ngo kugomba kujya ahagaragara kandi bigeraho bigomba kugera rwose. mutube hafi mutube hamwe mutubereyo cyane. Oya bari mu cyaro muhumure, ntabwo mudapfa nk'ibimonyo, Imana irabazi. Hanyuma rero byahise biba ngombwa ko nkimara kumva aya makuru ntabwo naryamye, byahise biba ngombwa ko shakisha Gahutu Phineas urimo kuvugwa nk'umuntu uriho utera ubwoba bagenzi biwe. Reka kuri telefone, reka tumugerageze nawe. Ndabona telefone yiwe iri online, reka twumve Gahutu Phineas. Amakuru turiho twumva ari wajya hano ku Divine Family TV ngo mwateza akazuba yo ngaho. Aha ayikuyeho, reka nongere mugerageze kuko nicyo Divine Family TV tuberaho. Reka nongere mugerageze rwose. Ayo makuru ni bwoko ki? Wizine ndirukumva. Gahutu Phineas yagize ubwoba nawe ibyo ari wakora ntago abizi, ntago abyumva neza, rero byamucanze ntago byumva. Reka twumve mpaka atubwiye n'ibyanga ndajya kuri ndahamagara Rwanyamuzira kuko byose niwe bijya ku mutwe. Allo Gahutu Phineas rero ni guhamagaye mu kanya muvuraho. Nta muriro mfite. Nuba nkuyeho. So nta mikino rero, biragaragara ko ibintu ahangaha byabaye umuriro. Byabaye umuriro. Reka rero noneho ubwo ibintu byamaze kugerera gutya, ubwo hariho abantu rero bagenda bakwepa abandi nabo batinya. Reka nze nishakire Geoffrey Rwanyamuzira muri aka kanya. Kanishakire Geoffrey Rwanyamuzira hanyuma tuvugane numve ko ibi bintu by'ubuhekera hari ikintu abiziho. Reka nze nishakire Geoffrey Rwanyamuzira. Muri aka kanya ikintu mbahamagaye ndimo kumva amakuru y'ijambo ryitwa ubuhekera buriho bukorwa na Gahutu Phineas mu cyaro aho ari mu Bende. Numva abantu bose ngo abise nabahekera, mwaba mubiziho? Gahutu Phineas ariho arafata intambwe kuko muri aka kanya urukiko ntirurafata ibyemezo, yarangiza akagenda ababwira yuko ari abahekera ngo ariho arabatanga kuri polisi. Icyo kintu mwaba mukiziho? Gahutu Phineas ubu aka kanya mpamagawe n'umukristo arambwira ati baturembeje, bamaze kugaragaza yuko urubanza rwarangiye, urubanza ruzasomwa kuwa mbere.
so umuntu agiye mu bakristu atangiye kubabwira yuko ngo urubanza bamaze kurutsinda, kandi noneho ngo abantu bariho bakurikira uwo bita Antoine, bagakurikira n'abandi numvishije mu rutonde, ngo abo ngabo ngo ni abagambanyi bariho bagambanira iki gihugu. Aho none ntabwo tugiye kuba nk'abantu batema ishami twicayeho. Nyakubahwa mushumba, kuwa mbere ntabwo tuzajya mu rukiko kuburana. Yego, bazaduhereza cyangwa se bareba bari regisitadi muri adeperi. Ubundi urubanza twarezwe nyine nuko ngo twatsikamiye abandi, ariko ukuri kwagaragaye. yego, kuko ibyo inyange yarapfuye yamaze gutora, arongera gutora undi witwa Twari. noneho uko twari tugambiriye n'ibyo twari dufite mu iyerekwa nabo byose nta na kimwe cyaga, kuko nahavuye ngo bakajya kujya mu kutangira kurwanya bara ari kumwe nabo. yego, ntabwo ubwenge bwahagaze, bwarakomeje dutunganyijwe ko twari turi kumwe n'Imana. none se kubera noneho rero ikibazo cyari cyo kubona wenda icyo bashobora kuvugiraho federasi bamwongereraho, hari amakuru mabi cyane yatanzwe nabo none. yego, abagiye bariyandika abantu 131 bandikira igihugu cy'u Rwanda, bandikira embassy, yego, bandikira national fresh of God again. noneho imbaye zaho umusecurity unit baramamagara, ariko bataramamagara n'abandi guhamagarwa n'ubwakigeni. baravuga ko turere urupapuro byadutera umwandikira u Rwanda n'ibiti. yego, mbaye ndaho mbona security unit baramamagara ko tubona badusobanurira ibi bintu. aravuga ni abantu amazina amwe ndayazi, n'abasayininze ndabazi, ariko ntitugikora hamwe. niba rwe banditse ubwo niba babizi. yego, nta bindi navuze, ariko ibyo bintu biriho biracicikana, ariko tujya wanditse sosiyete yacu ndetse niba bamuhamagaye bakabimubaza nk'uko babimbaza, kuko iyo batari isimu yanjye ikabura nyine bakajya mu kampani, haba mu nakora fellowship, haba mu kampani irigisitaringa amazini, yego, bahamagara cyangwa garutu cyangwa raporo cyangwa burenti n'abandi abantu bose nk'uko biri. bamuhamagara akagenda agasobanura ibyo. nabwo yavuga cyo sinzi ko yavuga ibindi, uko yagenda avuga abantu n'abahekera ibiki n'ibiki. ijambo ubuhekera ni irindi jambo nk'uko wabwiye uti gukorana birishemo ibintu byinshi cyane. ni ukuvuga ngo nubwo turi hano mu gihugu cy'Ubugande, ntabwo bivuga yuko twaturutse mu Rwanda ducitse cyangwa duhunze. bivuga ngo igihe cyose imipaka ishobora kuba ifunguwe ku bw'icyorezo cya korona n'ibindi byose ibyo ari byo byose bishobora kuba byatuma imipaka ifungwa, nemerewe kujya mu Rwanda kandi nkongera nkagaruka Ubugande, kubera ko icyo gihe imbibi ziba zabyemeye ko abantu batambuka. rero icyo ijambo bita ubuhekera ni ukuvuga ngo ni akandi gatsiko kaba katangiye gashobora kugambanira urwego ku rundi. urakoze cyane. noneho mushumba, noneho kuko jewe igihugu yarwanya barwana nanjye kuko ibyo muraga kuri biva ku Mana, babaye bahekera Imana ikakemura ikibazo cyabo. ariko ntabwo jewe nubwo baba bari abo babwirirwa abantu ukabangangije mu isibangita rya bindi banditse umusaza, inshuti
bafite ibyiringiro ko bazakizwa ariko abantu bakizwa ibyaha kandi bakoze yego ibyo byiringiro ko bazakizwa bakabona ibyo bihana baracyabirundanya mbabura niba buri muntu satani yaramubwira ngo yuzuze rero y'ibyaha azayuzuzwa n'abarangi bagenda bimenya nyakubahwa mushumba ariko rero ko kandi ni ugushyira abantu kure yes ibyo ni ikibazo icyo bitanga niba bihari bafite ubuhamya bwabyo bwite urakoze cyane bababesha nk'uko babesha kuko nabonye ikibazo satani yabakoresha ikintu bita kubesha mushumba baranabesha bikagera n'abafana ugasanga baramusangiza muri agafaranga mu binyoma bikwiye so ikintu namaze kubona ni uko abantu itorero bamaze kurigira politiki ariko rero icyo nasaba kandi icyo nasaba abakozi bagenzi banjye n'abandi namwe twanjye ingirizo muri yafata neza umunyabyaha ejo akaba ari we azagororerwa kubera ko yamugaruye uko ni ukuri bisigaye rero byo abazabaho ku kibazo nyine nagira jyewe nta muntu ukiyumvira ku isayidi ya bigera inyange ikintu ngo yemere ko ari ukuri yawe na bya bintu n'umwana murezi nakuke rwose arataka akavanze mpyisi bati niko cyabaye kuko jyewe nzi ngo arabeshya muri make mu mbajije nakandi kazina umwongeraho navuga ni John Bigera Inyange umubeshya ubu aka kanya tuvugana mbashije guhamagara Gahutu Seniyasi bakimara kumbwira ibyo arimo gukora mu Mubende mu cyaro aho ari muhamagaye arambajije ngo ninde se tuvugana numvaga ibyo ari byose ari mu bantu ndamubwira ni umunyamakuru wa Divine Family TV ahita nkuraho ndongera muhamagaye mubwira nti ibyo bintu muriho muvuga mubifitiye gihamya arangije ahita ambwira ngo nta muntu bafite nabwo nkuraho so nasabaga rero muri aka kanya byo itangazamakuru abizi ko riryana kandi y'ibintu byagiye itangazamakuru ziba ari inzira imwe mu gukira mwumvaga mwadufasha uwo mugabo mukamuhamagara niba icyo kintu ariho agikora yita abantu abahekera ikinyoma burya kigira ijambo ariko kigasigariza imbaraga kizakoresha nanone gihugu nta jambo ririmo rwose kuko ibyo ni ubwicanyi kompuriti mushumba niba umuntu ashobora icyo nzi wenda ni iki gipapuro nk'uko mbikubwiye kiri hasi cyane yego bagifashe bazamutse ndavuga ariko muto abo bantu mureba batasayimize bafite n'ingano z'agasima yego dore byagizwe n'akari amaboko y'abantu sima yose nubwo nayabona ariko mushibuka mugira ngo abantu 130 bose banditse iki gipapuro nyakubahwa icyo gipapuro mushobora kukitwohereza hano ku Divine Family TV bazabona bareba isigaye bongera bapfuye n'ibyuko kandi byose ugenda bisanga kuzabandi mwanya ninde nakwifashisha nshobora guca ku secretary wanyu icyo gipapuro arabika ushobora kubikuha afite icyo bitinyamo ariko nawe hari aho bamamagaye turi kumwe arabireba kumirwa byaba byiza ibyo bintu nabyo bigaragaye bikajya mu itangazamakuru kubera ko muri aka kanya niba dushobora kuvuga ngo hari ibintu birimo kujya mu itangazamakuru birangira abantu bahengamye ku ruhande bakavuga bati birashoboka ko umuntu Geoffrey Rwanyamuzira ari umuntu uriwo usenya itorero birashoboka ko ari umuntu umeze gutya na gutya tutamenye ko hari utundi dukorosi abo ku rundi ruhande nabo bari gukora umushyirahamwe bakoresha bandikanye nabo barandika yandika ngo u Rwanda menya
umuhereza uburenganzira ngo yanditse siraburane mbese aburanire ibintu bya noteri yego ahubwo babyanditse bagenda babasereza bavuga yakoresheje sekirite ariko bashingiye kuri bwa kandi agenda avuga ngo n'abateye ubwoba n'ibintu urabona n'igendaga kuvuga ikintu kimwe cyo nshobora kwemera cyangwa nakumva muri aka kanya ntabwo u Rwanda rwatanga sekirite ku muntu uri muri iki gihugu cy'Ubugande. Icyo nshobora kwemera ni ukuvuga ngo wenda kuko niba iyo mitungo eske turemeranywa ko iyo mitungo ari ya ADPR, niba ari ya ADPR birashoboka ko n'igihe icyo ari cyo cyose bashobora kuvuga bati reka tugurishe imitungo yacu, kuko igihugu cy'Ubufaransa hari aho byageze kinaniwe kumvikana n'u Rwanda, biba ngombwa yuko basaba ko imitungo yabo iri mu gihugu cy'u Rwanda bayigurisha bakagira gute bagasubira iwabo mu Bufaransa. Birashoboka rero niba iyo mitungo ari ya ADP ko bahabwa autorisation cyangwa se igipapuro kibemerera gukurikirana imitungo yabo ikaba yagurishwa bakava mu gihugu niba ibihugu bitaro byumva ibintu kimwe. Ariko niba ibihugu biro byumva ibintu kimwe, ndumva nta mpamvu yo kuvuga ngo abo bantu roya yaricaye yandikira abantu keretse bavuga ngo turashaka intervention rapide y'umutwe wenda wa gisirikare runaka uza kuturengera, kuko aba bantu nubwo baba bariho bandika mu rwego rw'itorero ntabwo baba bariho bandikira igihugu cy'u Rwanda, kuko igihugu cy'u Rwanda tuzi ko kiyobowe na excellence nyakubahwa Paul Kagame. Ntabwo rero bandikiraga ibyo ari byo byose, bandikiraga ubuyobozi bwa ADP. nuko bandikaga ngo ni ADP ikorera muri Uganda. Yes. wenda tuvuge nyakubahwa Geoffrey Rwanyamuzira. noneho rero yavuze ngo yakoreramo hari n'amasezerano iba yarahawe uzikoreremo. Yego. kandi rero iyo ugiye kuvamo nyine amasezerano yahawe nanone niyo masezerano ikora nayo. ariko njye nabonye kera igipapuro kiyobanye n'uwabigisitariza itorero nasanze uregisitari yavuga ibindi amategeko ayoboye ADPR muri Uganda yavuga ibindi nabo barandika ibindi. narabababariye kuko nasanze baranditse batarasomye amategeko agenga itorero rya ADPR muri Uganda. Yes, nuko rero wenda twabicaraho ntacyo ntacyo bifite uwakamanitse n'ukamanura. yego. niba nyine cyari ikintu umuntu cy'u Rwanda gikorera muri Uganda atari itorero ryaje kubwiriza abantu bose ngo bakizwe. sinzi impamvu mugiye izina ry'ikintu. ntimukangize ubutumwa aba bantu babwirije neza mujye mubwira abantu be kumanga ijambo. era uko ni guhumana kw'ijambo abantu iri jambo rya ADPR rihinduye abantu benshi. ndakumva ijambo ubutumwa bwa ADPR buhinduye abantu benshi. ariko nibakomeza gusakuza bavuga ibyo baba basa n'aho basenga ibyo bose. donc ni ukuvuga ngo iyo hajemo ijambo ryitwa kugambanirana, kugambana ako kantu ntabwo mu barokore kakabayemo, hakabaye hari undi mutwe uri uvuga ibyo bintu. abasinzi sinumva uvuga ibyo bintu abasinzi sinumva abasinzi bavuga ngo twagambaniranye. ariko muri aka kanya mu itorero ry'Imana abantu basenga abarokore noneho Pentecote ngo baragambaniranye, ngo bariho baragambanirana, bamwe bariho baragambanira igihugu. none se arakigambanira ngo ahinduke perezida, arakigambanira ngo ahinduke umuvugizi wacu. ibyo by'ubugambanyi tubivuzeho ariko tumenye ngo abantu bakosa kutamenya ni gukoraho umuntu urubanza. yewe nabonye igipapuro ariko kandi kireba bose cyarakwiriye icyo gipapuro genda bashije kubona igipapuro gihagarika Antoine
igipapuro gihagarika Antoine, gihagarika Rugerinyange, gisobanura yuko ngo abo bantu ngo na timu yabo hari ibintu bashobora kuba bari bakora. Reka nze nk'ugisomamo mu gace umbwire niba ari icyo ngicyo. icyo niba ari wenda izandiko nandikaga bamaze kwigumura uko barigumuye ufite ibibazo wareba hari ikintu bwirengagiza uzi yego iyo ahantu leta ihafatiye akantu k'amakosa iyo ukuri kuba gushyiraho ijisho ndabyumva warabimbwiye rwose. noneho rero nibaza kumva bicaye bakandika bavuga ngo bagishaka gukora nanjye kandi mvuyemo niriwe bazaniye ibihamya byerekana yuko uruganda batanyizera. Ibyo bihamya nibyo dukeneye hano ku Divine Family TV kugira ngo abantu bave mu rujijo. ntabwo ari ibishyikizo ngibyo ndabishaka ari imfunguzo ninde ubifite kigenda kugera ku gihugu hejuru kandi kimba gushaka. noneho rero ibyo ugiye kubona ngo nakurikirane ayo makuru y'ibyaha ubundi kandi muri korona yego amategeko yo nari maze kugenda asoma n'abigishijwe n'abandi bayazi amategeko yadeperi iyo umuntu yigumuye agaciro cyo mu murimo baramuhagarika. nyakubahwa Reverend ntibyari kuba byiza yuko iyi baruwa yakagombye kubaho anexi y'ibyo bipapuro basayininze berekana ko bigumuye, kubera ko nakubajije ikibazo ndakubaza ni ko nageze Kiboga ntakubonyeyo kandi uri umushumba w'itorero urambya ngo ntibagutumiye, bivuga yuko impamvu batagutumiye ni uko babonaga wenda ko mutari kumwe cyangwa se aho ngaho utahakeneye. aho none ntabwo iyi baruwa mwanditse yakagombye kubaho iriho annex cyangwa se iriho kopi z'ibyo bintu abo bantu bakoze. yego kandi ibyo byose byumva bizana amatiku n'intara na ziriya zatumye basigaho bakagenda ibyo bashatse kuvuga barabivuga. noneho kugira ngo tujye kujyana indi nkuru tujyane ikibazo tujyane urwango dushaka ibyo dutsembaho ibindi bihati byiza biravuga kuko ikimara n'ibindi nyine ni imbabazi. ntabwo uzaburana ku mabagati kuko si uyazana uyakomberera no kurana n'imisatani. n'ubundi icyatumye satani ava inyuma yawe si no kuvuga ati vuba satani. bimubwira inkuru n'amacakubiri ari mu itorero turi kuryoherwa n'inkuru twumva n'amagambo twandika twabifata n'ibi nabonye bivuga ngo ubusambanyi buri mu itorero rya deperi niba bintu byamishe natwe by'ubuzima nimukureho ibintu byose ibi ni inzangano zahagurutse zatuma n'abantu ubundi satani agarura ibibazo byinshi cyane. ibi ngibi byo urabona ko ni umuriro nyine sinzi ikintu kiri buze gukorwa nakoze ni iki mutegura gukora kugira ngo ibi bintu birangire. nayo icyo nakubwira ikindi navuga kuri uyu mwanya kuko uzandiko ku rubuga ruziza rero hari akantu kigeze kanyohereza nongere kuko banditse kandi yerekana ko turi meza mu national fellowship. bageze ku ishuri yanjye hariho umwana iwanjye arakohereza agashyira ku rubuga none kuko bahinduye inyigisho dore ko nta bibiliya bari bagahinduyemo inyigisho nimurebe ko ari minisitiri aha ntabwo buraza uragenda ntabwo n'icyo nicyo twavuga mu muganga mushumba kandi ndakubwiza ukuri sinasi nanjye jyana kwemererwaho batangiherereza bagasize mu kompiyuta baravuga bati twoherereza umuriro tuhereze uko turizera imirimo kandi
yaje kubera amaso yo gukora batereza umwana ngo andebe iyo hayashinga gatoki rero basubire kugira ngo ifanye sohotse hodanabi abagiri ivuga byo kubyo abavuze bifuza so iyo gitse rero reka mbabwire ndetse gushaka icyaha n'ibiri ku bantu tuzabibona nyakubahwa Geoffrey kuko umuntu nyine yatokowe ntabyo umutokora ukagera aho umutokoza yes nifuzaga ko habaho press conference hakabaho ikiganiro mpaka Divine Family TV bibe ngombwa ko dutumira impande zose zarira abantu rariho ijana duhure dukore ibyaha tujyaha dutavamo irakira dufite nabo muri kumwe nabo rwose ariko rero iyo byakiri ntabwo nishimira ko urubanza rutsinda umuntu ni bibi nishimira ko urubanza rutsinda satani akava mu bantu ijambo ry'Imana riravuga ngo nta muyuda nta mugiriki none muri aka kanya harimo utuntu tubuze abapagani bajya ngo bigaragambye mu mihanda bati Museveni navaho tuzahita dutema umunyarwanda wese ahantu ari akantu bagakwize ku isi gahinduka iki birangire uwo muntu bamuhize bamufatire ibiyemezo hanyuma twebwe abarokore dusanga ari aho ngo wica uvuga umuntu uti uyu muntu nabibonye ari warayekera igihugu ibyo bintu ntabihari kweli ikibazo ko abashinzwe iyo mirimo kumenya abahekera n'abadahekera ibyo bavuga ubundi ushoboye nibo bakabajije kuko ngewe ntabwo ari igihe wabati uwari urarengana impamvu navuze ijambo rimwe ndabangoze tukwamo nkuru ubu aka kanya urarengana kuko urabazwa ibibazo utakabajijwe nagira ngo nkubwire ngo biragaragara ko timu iba muri ibi bintu ugahita ngo abantu bazi ibintu by'itorero barakwiye kwicara bo ubwabo bakabicoca rero navuze ngo bariho barabibira urwiri hejuru barurenzaho itaka birakwiye ko aba bantu muri aka kanya Geoffrey Rwanyamuzira nibo bamugize mubi kandi nabo bamugira mwiza Geoffrey Rwanyamuzira narabivuze ngo nkurikije uburyo winjiye muri bitondo wuzanye umuti ariko ugira ikibazo ko winjiriye mu bisebe by'abantu bafite utuntu ubuhutu ubututsi ubutwa n'ubuterahamwe utamenya ndaza kubyita ubuterahamwe ko ntukimenya interahamwe n'ikitari interahamwe kera tuzi ko interahamwe ari abari mu ishyamba rya Kongo batera u Rwanda none ubu ngo hari n'iziba hagati muri twebwe ntabwo ufite keretse ujya mu ijoro yego kandi ushobora gufasha umubare ushobora kwagana n'undi ahubwo nafasha ufite impano yo kubwiriza abajya mu ijoro n'ibindi sishyigikira amoko sishyigikira amashyaka y'umubiri kandi n'abandi kubikora bakabikora mu itorero bakabikorera hanze yewe shyigikiye itorero ry'umwuka ryatangiwe n'Imana rizahemberwa igihe Imana iki noneho abafite n'ibyo ngibyo wenda ntibyabura kumenya umubiri bagira ibyo nakubwira iyo umuntu adafite Imana yo kuvuga avuga abantu n'Imana yaremye kubera ko atari bubone uko bivuga yewe nta muhutu ufite nta mututsi ufite ufite umukristo kandi icyo kuba interahamwe bagira akaba umutemu bagira kwica abantu yewe ntabwo Imana ntirabica no kubikazanya ngo natashye n'Imana rero yewe icyo navuga abantu iyo bakizwe ntibareke kwangana Imana yabahamagaye hanyuma noneho muhamagaye n'umunyamakuru wa Divine Family TV numvaga mwadufasha muri aka kanya wenda niba Kautufenias mwebwe ari bubashe gufata namba yanyu mubashe kumuvugisha mubaze kuri icyo kintu nabyo ari byose arabaha ubusobanuro bw'ibyo rero bamwagiriza muri aka kanya aho ari muri icyo kintu
nagenda nyine umunsi wabuze ukagenda nyine ndayiba ndavuga ko naje n'imbuga ndayibafatira hejuru ndahumeka nasanze abana babatije bayashyira mu mazi umunwa waza kugera kuguma hejuru umurimo wo gukora uracyahari birasaba ko press conference ni ugusenga Imana igatanga ubundi bwenge birasaba press conference kugira ngo ibi bintu tubyicaremo rero ndavuga nta muntu umenya undi ariko ku ntego iyo dufite mwiyereka ry'umurimo ntabwo yavuga ibyo bintu yagora kubona bivuga ukundi iyo umwana yagiye kugakora birahari ntabwo tubifite ntibakwandikiye bamwandikiye sije natwe twabimenye gutyo usanga kandi nabwo dusangamo ko bakoze ngo utamenya ntabwo bibubakira ahubwo byabangiriza noneho rero icyo mvuga yego sinzi niba hari icyo ushaka kumubwira ndamuhamagara mubwire bivugana n'abanyamakuru ubabwire ibyo uzi yego kandi ubivuge nk'uko ubizi ariko intego yacu ntabwo dushobora gufata umugabo muzima umeze na rugero inyange cyangwa n'utwari ngo tumuhe satani ngo ubwo twungutse uko ni ukuri twaba duhombye cyane cyane Imana ibambe mu gica ufite imbaraga zo gukora nabi Imana imuri imbere yakora neza yes so Imana niba yarangishije ntiyananirwa abandi se twari turi beza oya natwe twari babi cyane noneho reka turinde muvugisha umugabo abashe kutwitaba hanyuma twumve ibyo bintu bamushinja niba koko biriho cyangwa se nta biriho ariko iyo yaravuze aho bakabona nibura aho yabyanditse bakabiguha kuko nzima natwe bitubwiye bivuze atyo ntabwo twakwemeranya gukora ibyo yego niba ufite ukuntu wahamagara security niba wahamagara ukababaza iyo bivuga donc ni ukuvuga reka nze nkore ibishoboka amenye ayo makuru neza ubwo ngiye kuva mu nzego z'abo bantu noneho ngiye gusaba ko ahantu hatangajwe ayo makuru ushobora kuvugana n'umwe mu bayobozi babo kuko hari ibibazo twagize tumaze gukora ihererekanya vuba rugero inyange yaragarutse nanone ashegeraho yari yakoreye ihererekanya ububasha hanyuma acamo kabiri abantu batangira gukorera rugero inyange batagikorera Imana ibyo bizana akavuyo najya kujyayo ngasanga bafite nk'ukuntu bakambwira bati bakugambaniye ngo ntuzaba kukwitemera ibiki ndavuga ati ubwo byashoboka reka noneho niba abantu batarakijijwe ndajya ngenda niripotize nkajya kujya ahantu nabandikiye bazi ko ndi buze security bibi ariko mvuga ko njyayo ni byiza kukwipotinga ariko ntabwo navugaga ngo ndiyo ndenda kuza mu gace karimo n'abahekera iryo jambo ni ijambo ribi cyane ryewe ryatumye numva nanze abarokore jya wanga ukoze nabi ntukajye bose doke ni ukuvuga iyo wanga abarokore bose uzabona babundi wese uyagurije wari ugiye gukura impamvu mu buro kandi bitaravuga nanjye ubwo nahise niyanga nanone icyo niba ugikuramo ukuremo na kiriya kivuga ngo ubusambanyi bwo muri adeperi aha doke ni ukuvuga ngo ayo makuru agomba kugenda yiduka ariko ukuntu abantu twagaragaza agakiza kuko tuzuru mu kanya ndaza kuvuga ngo ubugambanyi bwo muri adeperi
ntabwo wumva ko ikibazo cyabaye ikibazo ariko ni mu muri mari kongo kare kamwifuriza umugoroba w'umugisha sawa umunsi mwiza pata mwabyumvishije rero mwebwe mudukurikiye Divine Family TV. Iki ni ikiganiro twariho tugirana na Bishop cyangwa se Reverend Rwanyamuzira Geoffrey, aho twamuhamagaye hano live mu Divine Family Studio nyuma yuko twe tumaze kuvugana n'impande zitandukanye. Bamwe batubwira bati bariho baratubwira yuko turabahekera, hanyuma duhamagara Gahutu Phineas arangije yaga kudufata, ariko byumvikanaga ko yari ari mu meeting n'abakristo cyangwa se ari nk'ahantu mu itorero. Noneho kamwe konyine rero sasa turi buze gushingiraho ni ukuvuga ngo muri aka kanya bigaragaye yuko Geoffrey Rwanyamuzira muri aka kanya hari abantu bamaze kumugira igikoresho, kubera ko bavuga ngo ni umunyagihugu, reka tuze twica ibintu twitwaje Geoffrey Rwanyamuzira. Nicyo kibazo ubu gihari. Geoffrey Rwanyamuzira, Imana ikuduhera umugisha ku kiganiro tuganiriye. Nongera koninga abantu bariho bacankaranya itorero ry'Imana, mbabwira ngo be attention, bose mwihangane. Kandi nongera mbabwira ngo inzego z'ubuyobozi nazo tugiye gushaka uburyo bushoboka bwose tubahamagare tubavugisha. Turaza kubavugisha ku buryo ibi bintu biri buze kurangira kandi bikarangira neza. Urukiko ni kwa mbere, Geoffrey avuze yuko batazitaba, ariko kutitaba kwabo ntabwo bizatuma urukiko rudafata imyanzuro uko izaza imeze kose. Ni ukuvuga ngo ibintu bizahita bigenda mu maso kandi bizahita biba mu buryo. Yego, wera wabyumve nta komantere nyinshi ndibuze gukora, ahubwo mwibutsa ko nyuma y'iki kiganiro tugiye gushaka abayobozi bayoboye akarere ka Mubende karimo izo ncankarana zirimo amagambo y'abahekera. Geoffrey Rwanyamuzira arabihakanye completely, ati nta bantu twigeze twita abahekera. Ikindi avuze ibipapuro byasinywe n'abantu, gusinya ntabwo ari igitangaza. Nashakaga kumubaza ikibazo niba abo bantu barasinye bashaka gusinya zari tract bohereza mu Rwanda bavuga bati dukeneye intervention rapide, cyangwa bandikiye leta y'Ubugande, kuko yavuze ngo bandikiye Born Again, bandikira gundi bandikiye Born Again, bandikira n'urundi rwego rw'umutekano cyangwa se inzego z'ubuyobozi hano muri iki gihugu cy'Ubugande, yewe ngo banandikira ambassade y'u Rwanda. Ntabwo rero ikintu giciye muri ambassade kiba kirimo amanyanga, ntabwo kiba kirimo amanyanga, nta n'izindi complaining zigomba kubamo, ahubwo ikigomba kubaho nuko twebwe tugomba gukuraho amatiku n'amazina. Mwibutsa gukora subscribe, like and share. Wibuke gukora ukazogera, kuko niko kagomba kujya kagwereza amakuru afatika 100%. Rero babwira ngo Imana yo mwijuru ibambere umugisha. Ndongera kwibutsa ko corona ari ikibazo, ngaka agapfukamunwa iyo turaha muri studio tuba twashyizeho agapfukamunwa kugira ngo twirinde COVID-19. Mwirinde corona irica kandi iriho. Imana yo mwijuru ibambere umugisha. Mwari kumwe na Gilberto Dati hano mu Divine Family Studio. Ejo ndaza kuba mbakirira umunyamakuru ukora mu rurimi rw'icyongereza, hanyuma nawe atugezeho amakuru mu rurimi rw'icyongereza n'ikigande, kugira ngo ayo makuru ajye abasha kugera ahangaha. Uwo bita Nayebare Juliet, akaba ari General Secretary wa Divine Family TV.